nziza. Amen. Ndabona munyumva Imana ishimwe cyane kandi ihabwa icyubahiro. Imana yaturinze iminsi yose itambutse mu mibereho yacu, by'umwihariko muri iki cyumweru. Ni ukuri izina ryayo rihabwa icyubahiro. Dushimiye abayoboye gahunda zose zatambutse, Imana yabakoresheje. Tugiye kwigana icyigisho cy'uyu munsi, ariko dusubiye inyuma gato mu byigisho twize muri iki cyumweru cyose. Twatangiye turebera hamwe ku cyigisho kivuga ibijyanye n'ibyiringiro ku munyabyaha ubyiyiziho. Tubona yuko ari ibyiringiro, tubona ko nta kure habaho umuntu yagera Imana itamukura, tubona ko bidusaba ko dukwiye gutanga umwanya wacu tukerana n'Imana. Nanone ku cyigisho cya kabiri twiganye kijyanye n'ibyiringiro ku munyabyaha utabyiyiziho, twabonye ko Kristo yifuza cyane kudukiza, kandi ko mu gihe tuzafata igihe cyo kwiherana nawe nta gushidikanya, Kristo azatwiyereka tumenye ubunyacyaha bwacu. Umugoroba dutangira isabato, twabonye ku cyigisho kivuga ngo nimurebe mubeho, tubona ko nta handi dushobora gukirira uretse kuri Yesu gusa. Uyu munsi tugiye kurebana icyigisho gikomeje mu byigisho byacu kivuga ibyiringiro bizima. Turaza kwigana ku ngingo ivuga ngo kwizera kurimo umutuzo, cyangwa se kurimo gutuza. Reka dusaba Imana kugira ngo ize kudufasha kugira ngo icyigisho kize kumvikana kandi kigirire umumaro buri wese. Nubwo basenze, turaza kongera gusenga kuko Imana yacu ntigirambirwa kutwumva. Reka nsabe buri wese ahari kugira ngo yicishe bugufi nsenge. Data uri mu ijuru, turakurarikira ngo uze ubane natwe. Mwuka wera tuyobore, kandi reka aya magambo ntabe ibisanzwe mu mibereho yacu, ahubwo bihindure imibereho yacu rwose. Urakoze kumvise gusenga kwacu, ubane n'umutima wa buri wese mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye kurebera hamwe amagambo avuga ngo kwizera kurimo umutuzo. Twarebye isomo riri mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya gatanu umurongo wa 12, aho Yohana yanditse ngo ufite umwana niwe ufite ubugingo, naho udafite umwana w'Imana nta bugingo afite. Nk'uko twakomeje kubibona, twese turifuza ubugingo buhoraho, kandi niba twifuza ubugingo buhoraho tugomba kwitegereza Yesu. Tugomba kwitegereza Yesu, kandi Kristo akaba mu mibereho yacu, nibwo tuzashobora kugira ubugingo buhoraho kandi tukabasha guhangana n'iminsi iri imbere ikomeye cyane kuruta uko ubu ngubu bimeze. Muri cyigisho gifite umutwe uvuga ngo kwizera kurimo umutuzo, cyangwa se kwizera kurimo gutuza, twakomeje kureba mu byigisho byatambutse ko tugomba kwizera Kristo. Ese kwizera ijambo ry'Imana ritubwira tugomba kugira, kwatuma tubasha kugira igitambo cya Kristo icyacu bwite, ni ukwizera. Iyo dusomye mu byakozwe n'intumwa igice cya gatatu, tubona Petero na Yohana bakiriza ikirema ku irembo ry'urusengero. Petero na Yohana bakiza ikirema ku irembo ry'urusengero. Ku murongo wa mbere ngo nuko Petero na Yohana barazamuka bajya mu rusengero mu gihe cyo gusenga, aricyo saa cyenda. Ku murongo wa kabiri ngo hariho umuntu wavutse aremaye ibirenge, yarahekwaga agashyirwa ku irembo ry'urusengero ryitwa Ryiza kugira ngo asabirize abinjira mu rusengero. Uyu muntu yari yaravukanye ubumuga kandi yahoraga ku irembo ry'urusengero kugira ngo asabirize. Ariko nubwo yari yaravukanye ubumuga, ntabwo byatumye atajya ku irembo ry'urusengero. Mbese umuntu irembo ry'urusengero ashobora kubura
n'ijambo na rimwe rimutakara mu matwi ryavugiwe mu rusengero hoya rwose nubwo yari yaravukanye ubumuga nk'uko twabonye mu cyigisho cy'ejo cy'uko nta muntu n'umwe ushobora kwihesha ubugingo nta n'uwuvukana ubugingo buri muri Yesu n'uyu muntu yari yaravutse aremaye nk'uko natwe twavukiye mu cyaha nk'uko Dawidi abivuga ku murongo wa gatatu abonye Petero na Yohana bagiye kwinjira mu rusengero arabasaba ngo bamuhe abonye izi ntumwa za Yesu yarabasabye nk'uko yari asanzwe asaba icyampa ngo Imana itwigishe gusaba kandi dusabe ibitugirira umumaro ku murongo wa karindwi maze amufata ukuboko ni Petero amufata ukuboko kw'iburyo aramuhagurutse uwo mwanya ibirenge bye n'ubombambari birakomera dusimbutse ku murongo wa cumi duhereye ku wa cyenda baravuze ngo abantu bose babona agenda ashima Imana ni abantu bose bamubonye baramumenya ko ari we wajyaga yicara ku irembo ry'urusengero ryitwa ryiza asabiriza ngo bamuhe abantu baramumenye ko ari we wajyaga asabiriza ngo bamuhe igihe dusaba n'Imana yacu iratwumva kandi nidukira n'abantu bazabimenya koko twakize mu gitabo cy'umugenzi nk'uko twabibonye ku mugoroba mu Kristo ataratangira urugendo akitwa sinagiriwe ubuntu ngo yabonye abagore batatu baganira iby'agakiza amenya koko bahuye na Yesu n'aba bantu bamenye ko wa muntu wajya gusaba ku irembo ry'urusengero ko yakijijwe ko ubumuga bwe bwavuyeho maze ba bantu bamubonye barumirwa cyane batangazwa n'ibyamubayeho amen ku murongo waho wa cumi na gatandatu ariryo somo Petero yaravuze ati ngo kandi uyu wo mureba kandi munsi kuko yizeye izina ry'uwo niryo rimuhaye imbaraga kandi kwizera hawe n'uwo niko kumukirije rwose imbere yanyu mwese uri kirangwa kire yizeye izina rya Kristo kandi ryamuhaye imbaraga zo gutuma ugomba mbari bwe buba buzima uko yari yaravutse bikurwaho aba muzima ahabwa imbaraga kandi kwizera hawe na Kristo niko kwatumye akira ndetse n'abantu bakabimenya tugiye kureba uku kwizera gutuma umuntu akira ndetse kugatuma akira kugeza nubwo n'abantu bambonaga asaba bambona koko ari muzima yabaye umuntu muzima nubwo yaba ari umuntu rwose wari warasigingijwe n'icyaha ndetse kuko yari umuntu wavutse afite ubumuga nk'uko natwe twavukanye ubumuga bw'icyaha uyu muntu yarakize abantu barabimenya kwizera nicyo kintu Imana yabonye ko ari ngombwa kugira ngo isezeranire abanyabyaha imbabazi kwizera nicyo cyangombwa kugira ngo imbabazi zibashe kubarwa ku munyabyaha atari uko ari ikintu kwifitemo gituma ugufite abakwiriye agakiza ahubwo ni ukubera ko kubasha gusingira ibyo Kristo yakoze ari byo muti wateganirijwe icyaha kwizera gutuma tubasha gusingira icyo Yesu yakoze kwizera kubasha gutuma tubasha gushyikira umuti w'icyaha icyaha twavukanye tugakira ndetse n'abatubonye bakamenya ko twakize nk'uko uyu mugabo aravukanye uburema byamugendekeye kwizera gushobora kugaragaza kumvira gutunganye kwa Kristo mu cyimbo cy'ibicumuro n'amahumane by'umunyabyaha iyo umunyabyaha yizeye ko Kristo ari umukiza we bwite ubwo nibwo Imana ikurikije amasezerano yayo adakuka imubabarira icyaha cye uku kwizera kugomba gutuma umuntu yizera ko Yesu ari umukiza we bwite nk'uko tubibonye kandi Imana igatsindishiriza uwo munyabyaha ntacyo atanze kwizera kuzima kwizera kurimo gutuza kuzatuma umuntu ababarirwa icyaha cye kandi atsindishirizwe ntacyo atanze
ntago ari ukwizera kuzatubwira ko hari ikintu turabanza gukora kugira ngo Kristo abashe kudukiza icyaha cyacu. Umuntu wihana abona ko gutsindishirizwa kwe kuzanwa n'uko Kristo nk'umucunguzi we kandi akaba n'umwishingizi we yamupfiriye kandi akaba ari nawe mpungano ye yo gukiranuka kwe. Kwizera kuzima kuzatuma Kristo we mpungano y'icyaha aba impungano y'icyaha cyanjye ku giti cyanjye ndetse n'icyundi wese ku giti cye bitari ibya rusange nk'uko biri mu butumwa bwatoranyijwe forime ya mbere 1993. Hano dushobora gukomeza kuvuga ngo kwizera mbese ni iki, ariko mu by'ukuri bigasigara ari ukwizera tudasobanukiwe neza n'icyo kwizera ari cyo. Mbese kwizera ni iki? Kwizera gukiza ntabwo ari ukwizera gusanzwe, ntabwo ari ukwemera ukoresheje ubwenge gusa. Abantu benshi mu by'ukuri n'umwana muto iyo abonye amafoto atandukanye y'abamanitswe ahantu hatandukanye akabona aho bagerageje gushushanya Yesu nubwo atari yo shusho ye nyakuri, akabona Yesu ukamubaza ati uriya ni yakubwira ko ari Yesu, ariko uwo mwana ashobora kuba intekerezo ze zidashyikira icyo ibyo ngibyo bishatse gushushanya. Kwizera rero gukiza ntago ari ukwemera ukoresheje ubwenge gusa, ahubwo ni ukwizera gushinze imizi mu mutima gutuma ugufite yakira Yesu nk'umukiza we bwite. Niba kwizera dufite ari byo twemeye mu bwenge gusa ntitubashe kwakira Yesu nk'umukiza wacu bwite, ntabwo uko nguko ari ukwizera kuzima. Umunyabyaha akemezwa ko ashobora gukizwa rwose abegerezwa Imana na we gusa. Kwizera kuzima kuzatuma tubasha kwizera ko Yesu abasha kudukiza, ko Yesu ashobora gukiza rwose abegerezwa Imana nawe bose. Ku mugoroba twabonye cya cyigisho cyatubwiraga ibya wa muntu wari urwaye ibibembe wizeye ko nta handi ashobora gukirira kandi ko Yesu nta muntu n'umwe ajya asubise inyuma. Kwizera ko azakiza abandi wowe ntagukize ni ukwizera kudashyitse. Ubwo Satani abasha kongorera umuntu ko yasayishije ko Yesu adashobora kumukiza, ariko ukizera ko ashobora kugira abandi neza ukwizera ntabwo gushyitse. Ariko iyo umuntu yishingikirije kuri Kristo nk'ibyiringiro rukumbi by'agakiza nibwo kwizera gushyitse kugaragara. Tugomba kwizera ko muri Kristo niho hari ibyiringiro rukumbi kandi bishyitse by'agakiza. Uko kwizera kuyobora ugufite kugukunda Kristo bihebuje. Niba kwizera kutatuyobora kugukunda Kristo bihebuje, ikintu bavuze ngo kirahebuje, aba navuga ngo nicyo nyambere, ariko dushaka kubyumva hariko ari nyambere mu bindi byinshi, ariko kiba kirenze n'ibyo mu yandi magambo ni ugukunda Kristo mu buryo bwose dushaka kumukunda. Ubwenge bwe bugengwa na Mwuka Muziranenge. Ufite kwizera kuzima ubwenge bwe bugengwa na Mwuka Muziranenge. Hano dushaka kwisuzuma, ese dufite kwizera gutuma ubwenge bwacu bugengwa na Mwuka Muziranenge? Niba ubwenge bwacu butagengwa na Mwuka Muziranenge, kwizera kwacu kurimo ikibazo, ntabwo ari ukwizera kuzima, kandi kamere ye irahindurwa igasa n'iy'Imana. Kuko twakomeje kwiga ibijyanye no kwizera, umuntu ashobora kwihumuriza akavuga ati nibyo koko ndizeye ko Yesu ari umukiza wanjye bwite, ariko akanga ko ubwenge bwe bugengwa na Mwuka Muziranenge, akanga ko kamere ye ihindurirwa kugira ngo ise n'iy'Imana. Icyo gihe ntabwo ari ukwizera kuzima. Kandi niba tudakunda Kristo kuruta ibindi bintu byose, ntabwo uko kwizera ari ukwizera kuzima, ntabwo uko kwizera ari ukwizera kubasha kugukiza. Kwizera kwe ntabwo ari ukwizera gupfuye, ahubwo kuba ari ukwizera gukorera mu rukundo umuyobora kuguhanga amaso ubwiza bwa Kristo no guhindurirwa kugira imico y'Imana. Ni ryari tuba dufite kwizera kuzima? Kwizera kuzaduhereza amahoro Kristo yasezeranye, kwizera kuzatuma dukira, ni ukwizera gukorera mu rukundo. Nk'uko twabibonye ngo iyo umuntu yitegereje Kristo
urukundo rwa Kristo rujyana no muri buri bavuze muri buri muyoboro bikagira muri buri rugingo bikazatuma umuntu abasha kuba yumvira amategeko y'Imana. Rero uko kwizera gukorera mu rukundo kuzatuma tubasha guhanga amaso ubwiza bwa Kristo kandi duhindurirwe kugira imico y'Imana. Niba kwizera dufite twarabyemeye mu bwenge abaho imibereho yacu idahinduka ngwise ni ya Kristo uku kwizera ntabwo ari ukwizera kuzima. Tugomba kongera gusenga tukirana n'Imana tukayisaba ko iduhereza kwizera kuzima. Iyo dusomye mu gutegeka kwa kabiri igice cyayo cya 33:6 niho banditse baravuga ngo kandi ibyo mu mutima wawe no mu rubyaro rwawe bituma iba nk'imibiri itakebwe Uwiteka Imana yawe izabigukuramo kugira ngo ukundishe Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose ubone uko ubaho. Turi kwiga ikintu kijyanye no kubona ubugingo. Kubona ubugingo buhoraho. Kubona ubugingo buhoraho bigendanye no kubaho. Ndetse atari byo muri ubu buzima gusa ndetse no mu buzima butazashira bw'iteka ryose. Rero Imana yifuza yuko idukuramo ibintu bituma imibiri yacu imera nkaho itakibye. Uwiteka arifuza yuko tumukunda kuko twabonye ko kwizera kuzima kuyobora umuntu gukunda Kristo kuruta ikindi kintu cyose. Imana ni ikiye umutima nkuko rirasomo ryo mu byakozwe n'intumwa 3:16 badusomeye. Petero yababwiye yuko uriya muntu yahawe kwizera na Yesu. Yizeye Yesu kandi Yesu abari nawe umuha kwizera kwamuhesheje imbaraga zituma akira. Imana niyo ikiye umutima. Umurimo wose ni uwiteka kuva mu ntangiriro kugeza ku iherezo. Umuntu ashobora kubyumva gutya akavuga ati noneho reka ngerageze gukoresha ubwenge bwanjye kugira ngo ibi bintu bigereho cyangwa se nkore ikindi. Ariko hano baratubwiye ngo mu butumwa bwaturanyijwe volume ya mbere page 313 ngo umurimo wose ni uwiteka kuva mu ntangiriro kugeza ku iherezo. Umunyabyaha ashobora gutsindishirizwa gusa biturutse ku kwizera igitambo cy'umwana w'Imana ukundwa wahindutse impongano y'ibyaha by'isi yacumuye. Nta muntu n'umwe ushobora gutsindishirizwa ku bw'imirimo ye bwite iyo ari yo yose. Icyo ari cyo cyose ntabwo gishobora gutuma utsindishirizwa. Ashobora gukizwa icyaha gucirwaho iteka n'amategeko n'igihano cy'igicumuro cye bitewe gusa n'imbaraga iva mu mubabaro urupfu no kuzuka bya Kristo. Ya mbaraga yatumye cya kirema cyavutse gifite ubumuga nk'uko twabibonye byakozwe n'intumwa abasha gukira. Niyo mbaraga ishobora gutuma dukizwa igicumuro igatuma dukizwa ibyaha byacu. Kwizera nicyo kintu cyonyine gituma gutsindishirizwa bishoboka nta kindi. Nk'uko hano byakozwe n'intumwa babivuze kwizera nako ni Kristo ugutanga. Kandi kwizera ntibivuga kwemera gusa ahubwo bivuga no kugira ibyiringiro. Ibyiringiro ukagira ibyiringiro muri wowe kandi kukwizera kugatuma nk'uko babituge hejuru duhindurirwa gusa na Kristo. Abantu benshi bahamya ko Yesu ari umukiza w'abari mu isi ngo ni abantu benshi ntago ari abantu bake. Abantu benshi bahamya ko Yesu ari umukiza w'abari mu isi nyamara kandi bakaguma kure ye bakananirwa kwihana ibyaha byabo. Barizera ko Yesu ari umukiza w'abari mu isi ariko kandi bakananirwa kwihana ibyaha byabo. Bene uku kwizera ntago ari ukwizera kuzima ngo aba bantu ntibashomere kwemera Kristo nk'umukiza wabo bwite. Twakomeje kugaruka ku kintu cyo kwemera Yesu nk'umukiza wacu bwite. Kwizera kwabo kugarukira ku kwemera ukuri mu bitekerezo byabo no mu bwenge. Ariko ukuri ntikugera mu mutima ngo gushobore kweza ubugingo no guhindura imico. Mbese aho twahereye tuvuga ko dufite kwizera ko twizera Yesu nk'umukiza wacu bwite
kwizera tuvuga ko dufite kwaba kwarabashe kwesa ubugingo cyangwa se kugahindura imico yacu ku buryo umuntu atubonye nk'uko cyakirema cyakishijwe abajyaga bamubona asaba bakabona ko kuko yakize kwizera dufite kwabashe kwesa ubugingo mbese kwahinduye imico yacu naha buri wese kubyibaza mu Baroma igice cyawo cya 8 murongo wa 29 na 33 baranditse bavuga ngo kuko abo yamenye kera yabatoranije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abimfura muri bene se benshi abo yatoranije kera yarabahamagaye kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije nawe yatsindishirije yabahaye ubwiza twakomeje kwiga ku kintu kijyanye no gutsindishirizwa ariko ngo abantu Kristo yatsindishirije yabahaye ubwiza ubu bwiza buvugwa no guhindurirwa imico imico yacu igasani ya Kristo niyo imico yacu idahinduka ubugingo bwacu butarejejwe ntago ari ukwezwa ngo birangirira ahubwo n'urugendo twaba dufite ikibazo gikomeye cyane nta muntu wakwishoboza kwihana kugira ngo abakwiriye guhabwa umugisha wo gutsindishirizwa ubu noneho umuntu ashaka kubyumva gutya akavuga ati noneho reka ngerageze gukora ibyo bishoboka byose kugira ngo ibintu byanjye bisobanuke ndeke gukomeza kugira ukwizera kutari ukwizera kuzima ariko hano bakomeje kutubwira ko nta n'umwe wabyishoboza nta wakwishoboza kwihana kugira ngo abakwiriye guhabwa umugisha wo gutsindishirizwa kwizera kuri mu mutuzo nkuko bakomeje kubitubwira ni ukwizera gushaka gutuma umuntu ahindura icyerekezo ibyo yibwiraga imigambi yari afite ibyo yaragambiriye byose bigahindukirira kubaho biyobowe na mwuka wera nkuko twabibonye hejuru kwizera rero kuzima gutuma umuntu ahindura icyerekezo muri Bibiliya iyo dusomye mu gitabo cya Yona batubwira Yona nk'umuhanuzi Imana yatumye kugira ngo ajye kuburira abantu bari bagiye kurimbukira mu byaha Yona nubwo yabanje kwanga kujya gukora umurimo w'Imana ariko Imana nta muntu n'umwe ushobora kuyirwanya Yona igihe noneho yajyaga kuvuga ubutumwa mu mujyi Imana yari yamutumyemo akajya kubavurira akabwira ati rwose hasigaye iminsi n'iyi kugira ngo umujyi wanyu urimbuke aba bantu hari icyo bakoze ubwo Yona yinjiraga mu mujyi w'Ninive yatangiye kugenda arangurura avuga ubutumwa bukurikira ati hasigaye iminsi 40 Ninive hakarimbuka murumva ubutumwa no yabashyiriye no yababwiye ko hasigaye iminsi 40 iminsi 40 ntago ari iminsi myinshi mu by'ukuri ntekereza ko na buri wese uri hano baramusambwiye ngo harabura iminsi 40 ugapfa buri wese ashobora kubura icyo akora ariko abantu ntago ariko byagenze yavaga mu nzira imwe ajya mu yindi avuga ubutumwa bumwe bw'umuhuro nk'uko biri mu bahanuzi n'abami ntabwo ubwo butumwa bwabaye imfabusa abantu bagiye babwirana iby'ijwi riranguruye byumvikaniraga mu nzira y'umurwa utarubahaga Imana mbese twebwe twumvishe ubutumwa buriho muri iki gihe ubutumwa nk'uko tubibonesha n'amaso yacu bugaragaza ko Yesu ari bugufi nk'uko ibimenyetso bigenda bigaragara mbese tubasha kubwira abandi aba baturage b'Ininive nubwo bari barasayishije mu byaha ariko hari ikintu kinini tubigiraho icya mbere babwiranye ubutumwa baravuga ati hari ubutumwa turimo kumva mu by'ukuri buravuga ko hasigaye iminsi 40 ntekereza ko batakomeje kugera ku minsi 40 ahubwo iyo umwe wafagaho baravuga ati byatangiye ari 40 ariko ubu hasigaye 33 n'ingahe barangije babwirana iby'iryo jwi riranguruye ryumvikanaga mu nzira z'umurwa utarubahaga Imana ntekereza ko mbere yaho ntago bigeraga babwirana ibyo kwihana oya iby'uko bazarimbuka oya ngaba abantu bari bafite kwizera kwatumye bahindura icyerekezo
bahindura ibiganiro baganira ibyo bavugaga by'iterambere kuko mu bantuzi nama bavuga ko wari umujyi wari warateye imbere bafite ibintu byinshi by'inyubako bahinduye ibiganiro mbese kwizera twaba tuvuga ko dufite ariko ibiganiro byacu bidahinduka niba twari dufite icyerekezo cyo kwirundanyirizaho ubutunzi ibiganiro byacu bigakomeza kw'ibyo ngibyo mbese murumva ari ukwizera kuzima oya abaturage binini ve ntago ariko babigenje ngo bagenda babwirana iby'iryo jwi kugeza ubwo abawutuye bose bumvise iryo tangazo riteye ubwoba ngo abatuye umujyi bose bumvise iby'iri tangazo ribateye ubwoba umwuka w'Imana yagejeje ubwo butumwa ku mutima wose maze atera imbaraga y'abantu guhinda umushyitsi kubw'ibyaha byabo ndetse no kwihana bicishije bugufi cyane kubwo iyo baza kutizera aya magambo yoyona arimo kuvuga ndetse nk'uko batubwiye ntago ari yona gusaba gusa ubutumwa ahubwo uwabwumvisha yabushyiraga mugenzi we kamwe atari ubutumwa numvise iyo baza kwizera kubwo butumwa atari ukuri bakavuga bati uri amuntu ibyo avuga ntabyasi icya mbere ntago wabarawubwiye abandi niba koko twizera ubutumwa tukizera ko Kristo ari bugufi tugomba kubibwira abandi ikindi bari abaturage bari barasayishije mu bibi iyo bataza kwizera ubutumwa ntago bararetse ibyaha byabo cyangwa se ngo bagire kwihana bicishije bugufi cyane ariko kubwo kwizera ubutumwa bwavugaga bwatumye bahindura icyerekezo ibiganiro byabo birahinduka ibyo umwe abwira mugenzi we birahinduka ntekereza ko nta muntu wagiye kubwira mugenzi we atasigaye iminsi 30 Ninivi karimbuka maze akongeraho atari ko na za gahunda zacu tuzikomeza hoya ibintu byarahindutse icyerekezo cyabo kiba kimwe baravuga bati turarimbutse mbese dukora iki ubwo umwami n'abatware na rubanda abakomeye n'aboroheje bihanaga kubwo kwigisha kwa Yona kandi bagafatanyiriza hakambira Imana yarabababariye ngo umwami abatware na rubanda nta muntu n'umwe abakomeye n'aboroheje nta muntu n'umwe wigeze areka kumva uku kwigisha kwayo maze bituma bafataniriza hamwe gutakambira Imana yo mu ijuru mbese igihe batakambiraga Imana dushobora kwibaza hari uwagiye kwitakambira ariko kuvuga ati ariko n'ubucuruzi bwanjye urabona bari bafite ikibazo cy'uko bagiye kurika bari gutekereza ngo ndi bupfe mu minsi wenda tuvuge 10 ushobora gutekereza ngo hari ibintu runaka ntaratunganya bijyanye n'imigambi yanjye hari umuntu ushaka kubitekereza nta n'umwe ntago bibaho ntago waba uri kubona ibibazo bigusatira uri kuvuga ati ndarimbutse nurangiza gutekereza ibindi mbese muri iki gihe twibaze kwizera tuvuga ko dufite kandi ko rwose twamenye ukuri ariko gutuma dukomeza gukururana n'iby'isi byose tugakururana nabyo mbese uku kwizera ni kwizera kuzima tubyibazeho hano muri Yona igice cyawo cya gatatu umurongo waho wa 10 niho banditse baravuga ngo Imana ibonye imirimo yabo uko bahindukiye bakareka inzira yabo mbi irigarura ireka ibyago yari ibageneye ntiyabibateza Imana yarebye ukuntu bahinduye icyerekezo ibyo bibwiraga ibiganiro ibyo bashyiraga imbere byose barabiretse maze Imana ntiyabateza ibyago byo kurimbuka by'umujyi wabo ibyago bajyaga kugira byarahagaze Imana ya Isirayeli yahawe ikuzo kandi irubahwa mu gihugu cy'abapagani ndetse amategeko yayo arubahwa nguko kwa kwizera kuzima kwatumye bahindura icyerekezo ibiganiro birahinduka inkuru babwiranaga zirahinduka nguko uko natwe tugomba kugira kwizera kuzima kwizera gutuma inkuru dushyira abandi zihinduka uko tubabwira uko bagomba kwitwara bigahinduka ndetse bavuze ngo batakambiye Imana yo mu ijuru bose bafataniriza hamwe
nta n'umwe wasigaye ndetse bituma n'amategeko yayo yubahwa nk'uko twabibonye ko kwizera gutuma umuntu agira urukundo ndetse bikazanamugeza no mu bwiza agenda ahinduka mu gihe cy'umurimo we ku isi Kristo yavuze ku byiza byakozwe n'ikibwirizwa yona yabwirijwe iminivi mutekereze kuba na Yesu nawe iki kintu yaragitanze nk'urugero mbese aba baturage b'ininive ntibagize kwizera bakizera ikibwirizwa cyayo na kwizera kwatumye Yesu nabo atanga urugero ngo kandi yagereranyije abaturage b'uwo murwa w'abapagani n'abitwaga ubwoko bw'Imana mu gihe cye ibi bintu birababaje cyane kuba Yesu yaragize naho agereranya abantu b'abapagani b'ininive akabagereranya ngo n'abitwaga ubwoko bw'Imana mbese ubu twebwe ntabwo Yesu ubu ngubu atugereranya n'ukuntu tuvuga ko dufite kwizera rwose ijambo rye kumvise ibwirizwa byinshi ariko bikaba byaratumye tudahindura icyerekezo cy'ubuzima abagereranyije n'abitwaga ubwoko bw'Imana mu gihe cye Kristo yaravuze ati Abininive bazagurukana ab'iki gihe umunsi w'amateka babatsindishe kuko bihamye ubwo bumvaga kwigisha kwa Yona kandi dore uruta Yona ari hano iki kintu cyo kuba Yesu yaravuze ngo abininive bazahagurukana ab'iki gihe bari ab'icyo gihe mu gihe cya Yesu ariko natwe twibaze iby'iki gihe ngo kandi babatsindishe ngo kuko bihamye igihe bumvaga kwigisha kwa Yona kandi dore uruta Yona ari hano Yona mutekereze ubutumwa yababwiye ngo asige iminsi 40 ninive ikarimbuka nta bihamya byinshi yababwiye aba bantu niko bavuze ati niba ubutumwa buturutse ku Mana nta gushidikanya ubu butumwa ni ukuri bari baragiye bumva ibya Sodomu na Gomora uko byagenze bakumva Imana ya Isirayeli ariko twebwe dufite ibihamya byinshi ndetse biruta n'iki kibwirizwa cya Yona hari amagambo twiganye hano yerekana Yona mu kubabwiriza mu by'ukuri nta n'umutima w'urukundo afite umuntu uvuga ngo mutekereze umuntu uvuga ngo ubungu hasigaye iminsi irimbuka nta kindi kintu yarengeje ntacyo ariko twebwe dufite ibihamya byinshi cyane byinshi ariko kwizera kwacu bituma duhindura icyerekezo cy'ubuzima biracyari ikibazo rero nk'uko Yesu yavuze ngo bazahaguruka iki gihe n'ubu ngubu tugomba kwibaza ese twebwe twaba twarahinduye icyerekezo kubera byinshi twumvise ese nyuma yo guhindura icyerekezo cyangwa se nyuma yo kuva ko twahinduye icyerekezo hakozwe iki nk'uko kubwiriza kwa Yona kwabereye abanyani n'ikimenyetso ni nako kubwiriza kwa Kristo kwabereye ikimenyetso abo mu gihe cye ariko hari igitangaje mbega itandukaniro rikomeye riri mu buryo iryo jambo ryakiriwe nyamara imbere y'uko kutagira icyo bitaho no kumukwena umukiza yakomeje gukora kugeza ubwo arangiza umurimo wari waramuzanye mutekereze Yona yari umuntu ariko abantu bumvise kubwiriza kwa Yesu umwana w'Imana Yesu utanga ubugingo ariko nta kintu gito byabahinduyeho ubu ngubu natwe ugereranyije n'abantu mu gihe cya Yesu twebwe dufite ibihamya byinshi cyane ariko byaba ari ikibazo cyane niba kwizera tuvuga ko twizera Yesu bitaratumye duhinduka abantu binini bahindutse kubera kumva ikibwiriza cya Yona tugiye kureba akantu kavuga ngo kumenyereza intekerezo kwizera ijambo ry'Imana uko kwizera ijambo ry'Imana tukizera ko ijambo ry'Imana icyo rivuga ari ukuri nibyo bizatuma tubasha guhindura icyerekezo ndetse tukabaho imibereho ihindutse rwose iyo umuntu ahisemo gushidikanya
aba yihamagariye ubufasha bw'imbaraga za Satani. Iyo umuntu ahisemo gushidikanya, aba yihamagariye ubufasha bw'imbaraga za Satani. Nyamara ibyiringiro bimwe rukumbi by'umuntu wamenyeresha ubwenge bwe kugendera mu nzira yo kutizera, nuko yakwikubita ku birenge by'umukiza amese nk'umwana muto. Mbese murumva ko nta hantu na hamwe umuntu yagera Kristo atamufitiye igisubizo. Hano niba wumva ko ufite no gushidikanya, baraturarikira kwikubita ku birenge bya Yesu kugira ngo ubukibwe n'inzira ze bigandukire Kristo, maze avanwe mu mwijima ashyirwe mu mucyo witangaza. Niba wumva ko aya magambo ndi gusoma ari mu byatwa byo mu minsi y'imperuka n'akagingo ka 224, niba wumva ko rwose ufite no gushidikanya, nabwo ijambo ry'Imana riturarikiye gusanga Yesu twikubita ku birenge. Umuntu nta bushobozi agira bwo kwivana mu mitego ya Satani. Umuntu wimenyereje guhorana ibibazo, gushidikanya no kunenga, abawe ubwe yibohaboheye mu kutizera. Umuntu wimenyereje guhorana ibibazo, gushidikanya no kunenga, ubwe aba yibohaboheye mu kutizera. Imana idushoboze kugira ngo ntitugire umutima wo kutizera uhorana ibibazo. Kuko nk'abantu binini fe igihe bumvaga ijambo ry'Imana, ntago ntabagiye ngo abazeyo na ngo ese Imana izarimbura ite umugi, ese hazakoreshwa ubuhe buryo? Ya ahubwo twabonye ko bose bagiye gutakambira Imana. Natwe nicyo tugomba gukora mu gihe nk'iki. Mu butumwa bwatoranyijwe farime ya mbere kuri paji 314, baranditse baravuga ngo ninde wifuza kwihana mu by'ukuri agomba gukora iki? Agomba gusanga Yesu nk'uko ari, nta gutinda. Agomba kwizera ko ijambo rya Kristo ari ukuri, kandi yakwizera isezerano agasaba kugira ngo ahabwe. Igiye kwifuza k'ukuri kwashishikariza abantu gusenga. Gusenga kwabo ntikuzaba impfabusa. Ese ni nde utifuza kwihana? Mbese tugomba gukora iki? Tugomba gusanga Yesu uko turi, nta gutinda. Niyo wakumva ufite no gushidikanya, hejuru baturarikiye ko tugomba kwikubita ku birenge bya Yesu, ngo kandi tugomba kwizera ku ijambo rya Kristo ari ukuri, kandi yakwizera isezerano agasaba kugira ngo ahabwe. Natwe tugomba gutakambira Imana kugira ngo idusoreze isezerano ryayo. Igiye kwifuza k'ukuri kuzashishikariza abantu gusenga kuzaba impfabusa. Kwizera k'ukuri, kwifuza k'ukuri gushishikariza abantu gusenga. Ikibazo cyose dufite dusenge Imana. Uwiteka azasoza ijambo rye, azaba Mwuka Muziranenge ngo abayobore ku kwihana no kwizera Umwami wacu Yesu Kristo. Kandi abe maso, azareka ibyaha bye, agaragaza ukuri kwe mu kugerageza kumvira amategeko y'Imana. Ngiki cy'Imana idushaka? Yifuza ko dusenga kandi tukaba maso, tukareka ibyaha byacu kandi tukagerageza kumvira amategeko y'Imana. Azahuza amasengesho no kwizera atari ukwizera gusa, ahubwo azumvira amahame ari mu mategeko. Kwizera nyakuri kugomba kutuyobora ku kumvira, ntabwo ari ukwizera bigarukira aho ngaho. Azagaragaza ubwe ko ari mu ruhande rwa Kristo, azitandukanya n'ingeso zose no kwifatanya n'abandi bazatuma umutima we uva ku Mana. Mwumve kwizera kuzima. Nanone kwizera kuzima kuzatuma twitandukanya n'ingeso mbi zose, bitume twitandukanya n'abandi bazatuma umutima we uva ku Mana.
mbese ni bande twishimira kuganira nabo, mbese ni bande twumva turi kumwe nabo twumva turanezerewe igihe cyose ariko tugakomeza kugumye na ba bandi bazatuma kwizera kwacu kugira ikibazo nta guko asaba ari ukwizera kuzima umurimo ufite ibizinga wandishwe n'ikibi ni umurimo wo gutsindishirizwa ngo uyu murimo dukeneye nk'uko twakomeje kubigarukaho kugira ngo gukiranuka kwa Kristo kuboneke ni ngombwa kumunya amenye icyo kwihana icyo ari nako kuzana guhinduka mu bitekerezo mu mwuka no mu bikorwa ngo kwihana kuzana guhinduka mu bitekerezo mu mwuka no mu bikorwa niba tubwira ko dufite kwizera kandi ko twihanye ariko ibitekerezo byacu ibikorwa byacu bikaba bitarahindutse rwose tugenda tunabibwire Yesu tumbwire ko dukeneye kwihana kuzima umurimo wo guhinduka ugomba gutangirira mu mutima ukagaragaza imbaraga yawe binyuze muri buri bushobozi bwose bw'umuntu uko yakabaye ariko umuntu ntashobora kwiremamo kwihana kumeza utyo kwihana guhera ku mutima kukagaragarira n'inyuma muri buri bushobozi bw'umuntu bwose ntabwo umuntu yakwihesha kwihana ashobora kukubonera gusa muri Kristo wenyine wazamutse mu ijuru afite iminyago myinshi agaha abantu iyi mpano isomo twatangije byo mu byakozwe n'intumwa 3:16 batubwiye ko Yesu ari we wahaye kira kirema kwizera kandi agiha n'imbaraga ndetse ni nawe wagikishije byose impano ya Kristo rero hari amagambo meza cyane umuntu wese ashobora kuvuga niba yifuza koko gukira akabwira Kristo ati sinkeneye gukomeza kubaho ikindi gihe ntakishijwe Kristo yarapfuye kandi arazuka kugira ngo nsindishirizwe kandi arankize nemeye imbabazi yasezeranye ireka ibingibi bibyiringiro bya buri wese ko tugomba kugira kwizera kandi kwemera ko Kristo yifuza kudukiza rwose kandi ko nta kindi gihe twifuza gukomeza kubaho tudafite Kristo muri Yakobo igice cya 2:22 hariho isomo bitwereka ko igihe dufite kwizera uzagira n'imirimo myiza imirimo myiza urubuto rwo kwizeranya kuri urubuto rwo kwa kwizera kurimo umutuzo ubonye yuko kwizera kwafatanije n'imirimo ye kandi ko kwizera kwe kwatunganishwe rwose n'imirimo ye mbese uyu nguyu ni nduvugo wari ufite kwizera kwizera kwafatanije n'imirimo ye atari ukwizera kw'amagambo gusa tugomba kugira kwizera bitari by'amagambo gusa ahubwo kwizera gufatanije n'imirimo Yakobo igice cyaho cya 2:22 tubona ibya Aburahamu 21 aho bavuze ngo mbese sogokuruza Aburahamu ntiyatsindishirijwe n'imirimo ubwo yatangaga Isaka umwana we ngo atambwe ku gicaniro 22:22 ngo ubonye yuko kwizera kwafatanije n'imirimo ye kandi ko kwizera kwe kwatunganishwe rwose n'imirimo ye Aburahamu yari afite kwizera kugaragara kwizera k'ukuri kuzagaragarira mu mirimo myiza kuko imirimo myiza ari imbuto zo kwizera mu gihe Imana ikorera mu mutima kandi umuntu akegurira ubushake bwe Imana agafatanya nayo agaragariza mu mibereho ye iby'Imana ikorera imbere muri we binyuze muri Mwuka Muziranenge igihe tuzagira kwizera Imana igakorera mu mutima kandi tukegurira Imana ubushake bwacu ntabwo tusabwa ko dufite kwizera tutaregurira Imana ubushake bwacu twaba turi abanyenyo kandi Imana igakorera imbere muri we mu mutima binyuze muri Mwuka Muziranenge
bityo hakabaho guhuza hagati imigambi n'imikorere yo mu mibereho nibwo tuzavuga ko dufite kwizera nyakuri icyaha cyose kigomba kwangwa nk'ikintu cyabambishije umwami w'ubugingo n'icyubahiro kandi umwizera agomba kugira imibereho ikura binyuze mu gukomeza gukora imirimo ya Kristo umugisha wo gutsindishirizwa ukomerezwa mu muntu kubwo gukomeza kwegurira Imana ubushake no kuyumvira guhoraho hano batubwibanga ngo umugisha wo gutsindishirizwa ushobora gukomerezwa mu muntu kubwo gukomeza kwegurira Imana ubushake no kuyumvira guhoraho mbese imitima yacu ifite ubushake bwo kumvira Imana mbese turayumvira mu buryo buhoraho Nibiba bityo nibwo tuzadufite kwizera nyakuri kwizera kuzabyara imbuto nziza. Abantu batsindishijwe kubwo kwizera bagomba kugira umutima ugendera mu nzira y'Uwiteka. Nijyamya yuko umuntu adakiranuka kubwo kwizera igihe imirimo ye idahuje n'ibyo avuga ko yizera. Aya magambo n'umuburo kwitwa ngo nijyamya yuko umuntu adakiranuka kubwo kwizera. Niba ibyacu ari amagambo gusa kwizera kudafite imirimo myiza gutsindishiriza ubugingo mubonye yuko umuntu adatsindishirizwa n'imirimo mubonye yuko umuntu atsindishirizwa n'imirimo adatsindishirizwa no kwizera gusa Aburahamu yizeye Imana bimuhaniriza no gukiranuka ariko nubwo atsindishirizwa kose kubw'ibyo Kristo yakoze nta mudendezo afite wo gukiranirwa twabonye ko ntacyo umuntu yakora kugira ngo abashe gutsindishirizwa ariko nanone nta muntu ugomba kuvuga ati none ubwo reka nicarire ngo kwizera gukorera mu rukundo kandi kugatunganya ubugingo kwizera gukorera mu rukundo kandi kugatunganya ubugingo kwizera kurakura kukagira umwumba w'ururabo hanyuma ururabo rukabumbura nyuma rukazatanga umusaruro w'urubuto rw'igiciro mujya mubona iby'ururabo hari umuntu ushaka kubona ururabo se ngo aruyoberwa ya akenshi indabo rwose ziba zifite n'amabara meza cyane ubona ukabona ari utuntu twiza ni nako no kwizera gukura kugeza ubwo bizagaragara kandi bikabera n'abandi impumuro nziza Kristo ni ububiko bukomeye bwo gukiranuka gutsindishiriza abanyabyaha n'ubuntu ubatunganya mu kwizera muri Kristo umuntu aratsindishizwa kandi n'umuntu agatunganya nubwo twabonye iby'uko kwizera kumeze gutya mu kwizera harimo intambara ntabwo kwizera umuntu azavuga ati njyewe ndabyumvishe mpekereza sanje kandi mbonye ko Kristo azamfasha kandi ko Kristo ari ubitanga byose akibwira ko we nta ntambara afite imuri imbere mu gitabo ubutumwa ku basore nakoresheje igitabo kiri hard copy ntabwo kiri soft kuri page yaho ya 89 aho banditse baravuga ngo intambara yo kwizera intambara yo kwizera muri kwa kwizera twabonye kuzageza ubwo kunera n'imbuto ndetse n'abantu bakamenya koko umuntu yakize harimo intambara ntabwo ari ibintu bizikora mu by'ukuri harimo intambara kuri page ya 89 ku cyigisho cyawo kivuga ngo intambara yo kwizera baranditse baravuga ngo abasore benshi ntibafite ihame ridakuka ryo gukorera Imana nubwo banditse abasore ndatekereza twese tukira abasore nubwo tutanganya imyaka cyangwa se harimo nabubatse ariko abantu mu buryo bw'ijambo ry'Imana baba bakira abasore ngo abasore benshi ntibafite ihame ridakuka ryo gukorera Imana igicu cyose kije kiraboreka kandi ntibafite imbaraga zo kwihangana ntibakurikira mu buntu ntibakurira mu buntu basa n'abakomeza amategeko y'Imana
ariko ntibumvira amategeko y'Imana kandi ntibashobora gukozwa ibyo kuyumvira. Imitima yabo ya kamere igomba guhindurwa. Umuntu ashaka kuvuga ati njyewe nkunda Imana, njyewe naratsindishirijwe, ariko ngo nta hame ridakuka afite byo gukorera Imana, ndetse ikintu cyose cyasa kikamureka, cyangwa se mu yandi magambo ikije cyose kikamuhitana. Bene uko kwizera ntabwo ari ukwizera. Ngo musore nkunda, niba intambwe zawe ziyoborwa n'Uwiteka, ntugomba iteka kwitega ko inzira yawe izagaragaramo amahoro no kugubwa neza bigaragara inyuma. Niba twaratangira urugendo, ntabwo tugomba kwitega ko mu nzira hazabamo amahoro no kugubwa neza. Inzira igana ku munsi uzahora iteka ntabwo ari inzira yoroheje cyane gucamo. Muri iyi nzira yo kwizera ntabwo ari inzira yoroheje gucamo, kandi akenshi izagaragara nk'iyishimye ndetse irimo n'amahwa. Akenshi bizagaragara rwose ko bitoroshye, ariko ufite ibyiringiro ko amaboko y'Imana ahoraho iteka ryose akugose kugira ngo akurinde umubi. Imana iduha isezerano ko iteka ryose itugose kugira ngo iturinde imubi. Imana ishaka ko uyizera umaramaje kandi ukiga kuyiringira, haba igihe utwikiriwe n'igicucu cyangwa ku izuba ry'igikatu. Mu yandi magambo, ijambo ry'Imana riraduhamagarira kuyiringira ibihe byose uko byaba bimeze. Mu by'ukuri ibi bintu ni Imana yonyine ishobora kubitanga. Bene uku kwizera ni Imana ishobora kugutanga. Hano hari akandi kagingo kavuga ngo ukwizera kuzima. Umuyoboke wa Kristo agomba kugira ukwizera gushinze imizi mu mutima, kuko bene uko kwizera kutariho ntibishoboka ko yashimisha Imana. Kwizera kwacu kugomba kuba gushinze imizi mu mutima. Ukwizera ni ikiganza kigundira ubufasha buhoraho iteka. Ni uburyo umutima wagizwe mushya ubashishwa gutera utabusanya rwose n'umutima wa Kristo. Kwizera kuzima, nk'uko turi kureba kuri aka kagingo, bizatuma ngo imitima yacu idatera ibusanya n'iya Kristo. Mu yandi magambo, ubushake bwacu, icyo dushyizeho ubushake, kizaba kijyanye n'ikimana itwifuriza. Hano baduhaye urugero ntari buze gusoma rw'ukuntu kagoma iyo iri guhiga akanyamaswa gato kaba kari guhigwa, ngo ntabwo na rimwe kajya kagerageza kwerekeza icyerekezo gasa n'agasubira hasi. Oya, kuko kabigerageje kagoma yagafata. Rero natwe tugomba kugira kwizera guhora kujya mbere. Urugamba rwo mu buzima bwose kuri 9 niho tugeze. Hano naye mbabwiye gatoya ku bijyanye na kaguma, ukuntu ibirimo kuhiga inuma. Ariko inuma ngo ntabwo igomba gusa no gutekereza no gusubira inyuma gato. Inuma ishobora kurokoka igihe cyose itagize icyo yemerera kibuza gukomeza kuguruka, cyangwa gitume isubira inyuma iguruka yerekeza hasi ku isi. Mu gihe kagoma irimo ihiga inuma, ngo ntabwo inuma ijya igerageza no gusubira hasi. Oya, kuko ibigerageje yahita ifatwa. Ariko iyi numa icogoye maze ikaguruka igana hasi gato, umwanzi wayo uba ari maso ayihoreraho. Murumva ukuntu utu dusimba Imana yagiye iduhereza bwo kugira ngo tubashe kwirwanaho, kugira ngo ibindi bisimba biba bihiga bitaza kuyifata. Natwe niko n'urugendo rwa Gikristo bimeze. Hano batubwiye ko ngo iyi numa ntabwo igomba kwemerera ikintu cyose cyayibuza gukomeza kuguruka. Mbese kuki twebwe twemerera mu rugendo rwacu rwo kwizera tukemerera ibintu bituma kuguruka kwacu cyangwa se kujya mbere
mu rugendo rw'ibyamwuka. Hari ibindi bintu bituremerera bigatuma kuguruka kwacu gucibwa intege, kuko uko ugira ibiro byinshi reka ariko mvuga by'ibintu buhetse niko urugendo rurushaho kugukomerera. Ariko aka gasimba Imana yahaye ubwenge ko ngo nta gukemerera ikintu na kimwe. Imbere yacu ni kugika gisoza kuri page ya 90 ngo imbere yacu hari urugamba mu ntambara turwana na Satani n'ibishuko bye mu buzima bwacu bwose. Umwanzi azakoresha igitekerezo cyose n'igishuko cyose kugira ngo ashyire ubugingo bwacu mu kaga. Buri kimwe cyose Satani azagikoresha, kandi kugira ngo tuzahabwe ikamba ry'ubugingo tugomba gukoresha umuhati wose tudacogora. Umuhati ungana iki? Umuhati wose. Ntitugomba kurambika intwaro cyangwa ngo tuve mu rugamba tutarabona intsinzi, kandi dushobora kuneshereza mu mucunguzi wacu. Igihe cyose tuzakomeza guhanga amaso yacu kuri nkomoko yo kwizera kwacu, akaba ari nawe ukunonosora, tuzaba amahoro. Ariko urukundo rwacu rugomba kwerekezwa ku byo mu ijuru aho kwerekezwa ku byo ku isi. Mwumvise ibanga batubwiye nk'ukuntu kakanuma ngo gakomeza kuguruka kareba hejuru ngo nta na rimwe gashobora gutekereza kureba hasi, cyangwa se ni nk'uko bakatubwiye ngo natwe igihe turi mu rugendo ntitugatekereze guhanga amaso ku by'isi. Nk'uko ntekereza ko ari muri Matayo bavuze ngo nimubona ibyo byose bibaye twagomba gukora iki? Ni ukureba hejuru. Ubwo kwizera tugomba gukomeza kuzamuka tukagera ku rwego ruhanitse rw'ubuntu bwa Kristo. Kubwo kurangamira irari karye ritagira akagero, tugomba kurushaho gukura buri munsi dusa n'ishusho y'ijuru bwiza. Nitubaho dutyo dusabana n'ijuru, Satani azatega imitego ye, ariko bibe iby'ubusa. Niduhora duhanze amaso Yesu, Satani azakora uko ashoboye, ariko nta kintu na kimwe bizamumarira, ahubwo tuzakomeza kujya mbere. Hano mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri hariho nanone ikintu n'urugamba rwo kwizera igihe Abisirayeli bari bari mu rugendo, igihe bahuye n'urugamba rubakomereye cyane. Nk'uko natwe mu rugamba rwo kwizera hari ubwo tubasha guhura n'ibintu ku buryo ubirevesha amaso rwose ukabona nta gushidikanya ugomba gutsindwa mu bitekerezo bya kimuntu. Ariko igihe byagenze gutya, ntabwo Abisirayeli kuko bari bari kugenda bakurikije icyerekezo Imana ibaha ntago bigeze batsinda. Ni igice cyo gutegeka kwa kabiri, igice cyawo cya kabiri n'icya gatatu kuva ku murongo wa mbere kugeza wa 11 hatubwira iby'abami mu by'ukuri bari bafite ingabo zikomeye, kandi urebesheje amaso ya kimuntu ntaho Abisirayeli bari kubatsindira, ndetse byagaragaraga ko bo bazi navuga ngo amayeri y'intambara, ariko Imana abashoboshe babasha kubatsinda. Mu gitabo Abakurambere n'Abahanuzi niho bagerageza kutubwira ukuntu Abisirayeli batsinze umwami w'Abamori. Ni mu cyigisho kivuga ngo bigarurira igihugu cy'i Bashani. Mu by'ukuri banesha Sihoni n'umwami w'i Heshiboni, ariko rwari urugamba rukomeye cyane kuko bari bafite intwaro zibarusha navuga ngo ubushobozi. Kuri page ya 364 mu gitabo kiri hadi ni ku gika cya kabiri ahagana ahasoza niho banditse ngo izo ngabo zikomeye zateye Abisirayeli ubwoba, kuko batari biteguye guhangana n'ingabo zari zikwijwe intwaro kandi zaratojwe neza. Barabarebye bagira ubwoba kuko bigaragara bagombaga kubatsinda. Ukurikije ubuhanga mu by'intambara abanzi b'Abisirayeli barabarusha,
ukurikije ubuhanga mu by'intambara barabarushaga ukurikije ibyagaragarira abantu byose abisirayeli bajyaga gutsembwa igitaraganya hari ubwo muri uru rugamba tuzahura n'ibintu tukabona rwose gutsinda ko nta ariko imana iri hafi kugira ngo iturwanirire ariko Mose yakomeje guhanga amaso ya nkingi y'igicu kandi akomeza abantu kubwo kubona ko ikimenyetso cy'uko imana iri kumwe nabo kikiriho muri icyo gihe kandi yabahaga amabwiriza yo gukora ibyo umuntu yakora yitegura intambara murumva rwa rugamba Mose bicye yakurikiranye yakomeje kureba akavuga ati mbese imana nituyoboye mbese imana ituyoboye kujya hano tubiye kwerekiza hano wakomeza guhanga amaso imana ngo abanzi babo bari bambariye urugamba kandi bafite icyizere cy'uko bazatsemba isongabo zititeguye muri icyo gihugu ariko nyir'ibihugu byose yari yamaze guhitegeka umuyobozi w'Abisirayeli maze arababwira ati nimuhaguruke mugende mwambuka umugezi Arunoni dore mbagabije Sihoni umwamori umwami w'Heshiboni n'igihugu cye mutangire kugihindura mu murwanyi uyu munsi ndatangira guteza ubwoba amahanga yose yo munsi y'ijuru ngo agutinye bazumva inkuru yawe bahinda imishyitsi ubatere kubabara cyane Imana niyo yabarwaniriye mu by'ukuri yabakoreye ibintu bo ubwabo badashobora kwikorera kubwo gukomeza kwitegereza ubuyobozi bw'Imana natwe tugomba gukomeza kujya mbere ariko twizeye ko Imana iri kumwe natwe kuri page 366 kugika cyaho cya mbere ingabo z'Abisirayeli zimaze gutsindwa zigutsinda zuzuye ibyishimo n'ibyiringiro n'ubutwari noneho ngo bihutiye gukomeza berekeza amajyaruguru maze bidatinze bagera mu kindi gihugu cyagombaga kugerageza ubutwari bwabo no kwizera Imana kwabo hari ubwo tuzahura n'ibintu tubone ko bigiye kugerageza kwizera kwacu imbere yabo hari ubwami bukomeye bw'ibashani bwari bugizwe n'imijyi ikomeye cyane yubakishijwe n'amabuye muri icyo gihe iyo mijyi yari igitangaza mu isi noneho kubwo gutsinda rwa rugamba bakomeje kujya mbere bahura n'ubundi bwami bwari bukomeye ariko ibyiringiro byonyine bari bafite ya nkingi ikomeje kubayobora ariko ya nkingi y'igicu ikomeza kugenda maze ingabo z'Abisirayeli zikurikira aho izerekeje zisatira Edireyi aho uwo mwami w'igihangange n'ingabo ze bari bategereje Ogi yari yaratoranyije aho kurwanira akoresheje ubuhanga nuko tutasoma aya magambo yose ariko bavuze ko ngo uyu mwami yari yateguye ahantu ho kurwanira ku buryo bari basa naho bari hejuru barajya bitegereza ingabo zose mbese muri make ukoresheje ubwenge bwa kimuntu uyu mwami yagombaga kubatsinda ariko naho Imana yarabaneshereje kuki yabaneshereje nuko bakomeje kujya mbere bizeye ubuyobozi bw'Imana bari bazi neza ko igicu cyabayoboraga kikiri kumwe nabo bakomezaga kwitegereza aho Imana iberekeje nta na rimwe bigeze bagenda babusanyije n'ubushake bw'Imana igihe cyose Imana ariyo yabaga ibayoboye muri iki gitabo nanone cy'ubutumwa ku basore kuri page 63 hari aho batubwiye uburyo tugomba kwitegereza ubwiza bwa Kristo kugira ngo tubashe kuba abanyambaraga urugamba rwa mbere dufite ni urugamba rw'icyaha niho hambere tugomba kwitegereza kugira ngo tubashe kunesha icyaha ngo igihe icyaha kiri kurwana inkundura ngo kiganze mu bugingo bwawe kandi kikaba umutwaro uremereye umutimanama wawe niyo kutizera ku budiki ubwenge bwawe sanga umukiza ubuntu bwe burahagije ngo buganze icyaha azatubabarira atume twishimira mu Mana igihe tuzabona rwose bikomeye tugomba gusanga Yesu kugira ngo abe ari we wenyine udushoboza
kunesha icyaha. Nanone dusimbutse gato kuri paje ya 95 ku gika cyaho cya mbere niho banditse bavuga ngo amahoro azanwa no kwishingikiriza ku mbaraga z'ijuru. Uko umuntu yihutira gufata icyemezo cyo gukora akurikije umucyo yahawe ni ku mwuka wera amwongera umucyo n'imbaraga biruseho. Igihe hari umucyo twabonye mu ijambo ry'Imana tugomba kwihutira gukora dukurikije uwo mucyo, kuko kuzarira kenshi Satani abikoreramo bikarangira dutsinzwe. Ubuntu bw'umwuka wera butangwa kugira ngo bukorane n'icyemezo umuntu yafashe. Urumva ko tugomba gufata icyemezo cyo gukora dukurikije ubushake bw'Imana, ariko ubwo buntu ntibusimbura ko umuntu agomba gushyira ibyo yisera mu bikorwa. Kugera ku ntego mu mibereho ya Gikristo bishingiye ku kwakira umucyo Imana yatanze maze umuntu akawugira uwe. Nibyo bizatuma tubasha kunesha. Amagambo asoza turayasoma mu gitabo Ubutumwa ku Basore kuri paje 103, atwereka ibanga rikomeye muri uru rugamba, avuga ngo kunga ubumwe na Kristo. Ubumwe na Kristo bushingiye ku kubeshwaho no kwizera buraramba, ariko ubundi bumwe bwo bugomba gusenyuka. Kristo yabanje kudutoranya, yishyura igiciro kitagerwa kugira ngo aducungure, kandi umwizera nyakuri nawe agira Kristo nyambere muri byose. Ariko ubu dusaba ni ubumwe bushingiye ku kwishingikiriza ku Mana burundu umuntu w'umwibone agomba kwinjiramo. Abantu bose binjira muri ubu bumwe bagomba kumva ko bakeneye amaraso yeza ya Kristo, bagomba guhinduka mu mutima, bagomba kwegurira ubushake bwabo ubushake bw'Imana. Hazabaho urugamba bwo guhangana n'imbogamizi z'imbere n'iz'inyuma. Hagomba kubaho umurimo ubabaza wo kwitandukanya n'isi kimwe n'uwo komatana na Kristo. Ubwibone, kwikanyiza, kwifuza no kwifatanya n'isi n'ibyaha by'uburyo bwose bigomba kuneshwa niba dushaka kunga ubumwe na Kristo. Impamvu ituma abantu benshi babona ko imibereho ya Gikristo igoye cyane, impamvu abantu bari ari banyamujya n'ino kandi bagahindagurika, biterwa n'uko bwabo bagerageza kwifatanya na Kristo batabanje kwitandukanya n'ibigirwamana bakundwa kazi. Iyo umwe na Kristo bumaze kubaho, ushobora kurindwa kubw'umuhati wo gusenga umuntu akomeje kandi adacogora. Tugomba kurwanya kamere tukayangira gukora ibyayo kandi tukayitsinda. Kubw'ubuntu bwa Kristo n'ubutwari no kwizera no kuba maso, dushobora kugera ku intsinzi. Imana idushoboze kugira ngo tugere ku ntsinzi kandi duhore duhanze amaso Kristo ndetse twunge ubumwe nawe mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusenge. Ambasabe kugira ngo mwicishe bugufi aho muri dusenge. Data twese tugushimiye ko abanye natwe, tugushimiye ko watuyoboye izina ryawe rihabwa icyubahiro. Mana, nta gushidikanya ko abenshi muri twe dufite kwizera gupfuye, kwizera gutuma tudahindura icyerekezo ahubwo tugakomeza kuba uko twari turi. Turakwinginze ngo tubabarire, uduhe kwizera kuzima, dushoboze kugenda dukurikije ubushake bwawe ndetse no kunga ubumwe nawe, aribyo bizatuma tubasha kugera ku ntsinzi. Reka urusheho kumvisha intekerezo zacu aya magambo, ari njye ari n'abateze amatwi bose ndetse n'abazatega amatwi iki cyigisho. Ukomeze kudufasha kugira ngo tugire kwizera kuzima, kwizera gutuma duhinduka kandi kwizera kugaragara ko turi kumwe nawe. Mu izina rya Yesu tubisabye, amen. Ukomeze kugira isabato nziza.
Nicishe bugufi dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, gushimiye ko wabanye natwe. Nta gushidikanya ko uburinzi bwawe buri kumwe natwe kuko twakwiragije none Mana wabikoze uhabwa icyubahiro. Turagusaba ngo aya magambo ahindure imibereho yacu mu izina rya Yesu tubisabye. Amen. Ni segura ntabwo nari mfite connection. Dushimiye Imana kubwa gahunda ishoje kandi dusabiye umugisha rwose umubwiriza Imana yadutumyeho muri iki cyumweru. Naho mu kanya mu masaha ya nyuma ya saa sita mugire ikiruhuko cyiza kandi isabato ikomeze kubabera nziza. Uwiteka aduhane umugisha. Mu baturage barenga miliyoni 48 bagize igihugu cy'Ubugande abagera ku 250,000 nibo badivantisi b'umunsi wa karindwi. Nyamara haracyasigaye abantu benshi bataramenya inkuru nziza ya Yesu Kristo. Kubw'izo mpamvu The Last Call Messages yateguye igikorwa cy'ivugabutumwa binyuze mu gutanga inyandiko ntoya brochure, igitabo cy'intambara ikomeye ndetse no kugana Yesu. Mu kwezi kwa gatandatu turateganya gutanga inyandiko ngufi brochure ndetse n'igitabo cy'intambara ikomeye hamwe n'igitabo cya kugana Yesu muri icyo gihugu cyavuzwe haruguru. Dukeneye inkunga y'amasengesho kuri mwe kandi dukeneye n'inkunga y'amafaranga kugira ngo tubashe kugurira abantu ibitabo byinshi. Turifuza gushyira itabazi imbere y'ibirenge by'abantu n'umucyo imbere y'inzira yabo kugira ngo bamenye inzira y'agakiza Kristo nagaruka azasange muri icyo gihugu hari abantu benshi bamutegereje maze tuzabane nabo mu bwami bw'Imana. Uwifuza gushyigikira uyu murimo yanyuze inkunga ye kuri nimero ya mobile money 07786 0. Nuko mugende muhindura abantu mu mahanga yose abigishwa mubatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose.
kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku meruka y'isi. Tugushimiye inkunga yawe kandi twifuje gufatanya nawe, Uwiteka aguha umugisha mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe cyane. Kadushimire Imana cyane ko yabanye natwe, dushimire abadufashije bose. Muri ihangana Gisele ntabwo bikunze ko adusubiza gahunda ngira ngo mami Clementine adufashije, Imana imuhe umugisha. Itangazo wenda tutagarutseho rikangurira abantu kugira ngo twitabire ivugabutumwa cyane rizabera mu gihugu cya Uganda cyo gutangayo ibitabo. Abantu tubigire ibyacu nk'uko tumaze kubona kuri aka video, turahari ko bishoboka kugira ngo dusabe inkunga mu isengesho ndetse n'inkunga mu buryo bw'amafaranga. Turongera guhura mu kanya saa 9:30 kuko tutaba bafunguye, saa 10